Yesu ashimwe, shalom shalom, shalom ahantu uri, igihugu cyose uherereyemo ndagushuhuje, shalom, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom, shalom mu nzu yawe aho ngaho waraye, aho ngaho uri, shalom, shalom, Imana ihabwe icyubahiro, wumve shalom ya Yesu mu mutima wawe muri aka kanya, umwami Yesu ahabwe icyubahiro, wumva ayo mahoro yaduhaye, wumva amahoro Kristo yaduhesheje. Rero ndavuze ngo shalom mukundwa wa Yesu, shalom, amen. Reka dusenge, tugiye gusengera muri Zaburi y'106, Zaburi 106, umurongo wa 47 kugera ku wa 48. Haravuga ngo Uwiteka Mana yacu dukize, udutarurukanye, udukure mu mahanga, kugira ngo dushime izina ryawe ryera, twishimire ishimwe ryawe. Uwiteka Imana y'Abisirayeli ahimbazwe uhereye kera kose ukageza iteka ryose. Kandi abantu bose bavuge bati amena, haleluya, haleluya, amen. Iri jambo haleluya ndarikunda cyane, haleluya, haleluya, mu isi no mu ijuru, haleluya. Imana isingizwe, Imana yubahwe, Imana ihimbazwe, amena. Ngo Uwiteka Mana yacu udukize. Turasenga iki gitondo, ni wowe uzaho ukeneye ko Imana igukiza. Ubwire Imana ngo Mana nkiza, ubwire amaboko y'Imana agukize, ubwire umwuka wera agukize, ubwire amaraso ya Yesu agukize. Aho icyo ushaka cyose Imana igukize. Niba ushaka Imana igukiza mu mubiri, ubwire Imana igukize. Niba ushaka Imana igukiza mu kazi kawe, ubwire Imana igukize. Niba ushaka Imana igukiza mu muhamagaro ukora, ubwire Imana igukize. Yesu agukize, agukizanye n'abawe bose, adukizanye n'ibyacu n'abacu, mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Ngo udutarukanye, udukure mu mahanga. Hari ahantu umuntu aba ari atagomba kubarizwa, hari ibintu umuntu abamo atagomba kubamo. Mu gihe cy'Abisiraheli hano muri iyi Zaburi babaga mu mahanga. Reka nkubaze nanjye nibaze, mba hehe? Ndi hehe? Aho ndi ku musozi aho Imana ishaka aho mbarizwa, niho ndi. Imana ishimwe. Aho ngaho ndi ahantu aho Imana insize, koko niho ndi mu cy'Imana ishaka. Niba atari uri nk'uko Abisiraheli basenze ngo udutarurukane, udukure mu mahanga, aba ariko nawe usenga, ubwire Imana ngo Mana nkurayo ahangaha, nkurayo niba urimo no mu gihugu utifuza, ubwire Imana ikigukuremo, igushyire mu gihugu cy'isezerano ryawe. Niba uri ahantu hatari wo, ubwire Imana ngo ihagukureho. Niba uri mu buretwa, ubwire Imana ngo ntarurukanya, mvana aha hantu mu buretwa. Niba uri mu buhungiro, ubwire Imana ngo nkura mu buhungiro, unsubize mu gihugu cyanjye nk'uko Abisiraheli basenze. Turabwira Imana idukure aho tutagomba kubarizwa, idushyire aho tugomba kuba, mu izina rya Yesu, mu nzira y'amasezerano yacu, mu nzira y'Imana yagambiriye. Haleluya. Ngo kugira ngo dushime izina ryawe ryera, twishimire ishimwe ryawe. Kandi ibi bintu Imana nibikora, uzibuke gushimira Imana. Uzibuke ko wasenze mu gitondo, muri gusenga mu gitondo, iyi gahunda ya gusenga mu gitondo, hanyuma ushimire Imana, hanyuma ushyire Yesu hejuru. Haleluya. Umwami ashimwe, umwami ahimbazwe, umwami yubahwe, umwami yamamare. Amen, amen. Uwiteka Imana y'Abisiraheli ahimbazwe uhereye kera kose ukageza iteka ryose. Kandi abantu bose bavuge bati amen, amen. Ndakwibutsa ko dutangira dushima, tugashyira Yesu wacu hejuru, uduhaye kubaho. Mboneho kandi kukubwira ngo niba utameze neza, komera, humura. Hari igihe biba bitameze neza, hari igihe mu mutima biba bitameze neza, hari igihe mu mubiri biba bitameze neza, ariko ndagira ngo nkubwire, komera n'iritari ryarakeye. Hari Imana ahantu yigeze kugukura ubona n'ubundi bigiye kurangira, iracyari ya Mana. Haleluya. Ya yindi yakoze cya gihe, ya yindi yakoze mu bihe bishize, ya yindi yagendanye nawe, ya yindi yahagararanye nawe, yahagararanye natwe, iracyari ya Mana. No muri uku gusenga mu gitondo k'uyu munsi, iracyari Imana yacu, itubereye maso, ni Imana nziza, ni Imana yihagije, ni Imana idukunda, ni Imana itwitaho. Haleluya, haleluya, amen, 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 amen. Reka tubanze rero dushimira Imana. Bavuze ku murongo wa 48 ngo Uwiteka Imana ya Isiraheli ahimbazwe. Ndakumenyesha ko twe ntago turi Abisiraheli, ahubwo tuba abana b'Imana.
twebwe cyangwa se tuba ubwoko bw'Imana, tuba ab'Imana biciye mu gucungurwa n'amaraso ya Yesu Kristo. Turavuga ngo Uwiteka Imana ihimbazwe, y'abacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo ahimbazwe. Uwiteka Imana yacu twebwe abacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo ahimbazwe, uhereye kera kose ukageza iteka ryose. Kandi abantu bose bavuge bati amen, aleluya. Imana ihimbazwe rero hafi na kure kubw'igitondo kiziduhaye. Imana ishimwe, turi amahoro n'ukuri. Tubishimiye Imana guhumeka ni ikintu gikomeye. Papa, turagushimira mwami mwiza, turagushimira nyiribihe, turagushimira mujyanama w'ukuri, turagushima mutanga bugingo. Ndagushimira mwami, ndagushyira hejuru iki gitondo, ndagushimira umpaye kubaho, umpaye ubuzima. Ndagushimira Yesu, ni wowe unyemereye, haleluya, guhagarara imbere yawe. Ndagushimira umwuka ukirimo, ndagushimira ijwi ryanjye ndarizamuye mwami, amaboko yanjye nyazamuye hejuru. Shimwa Yesu, nkuramburiye amaboko. Shimwa gitare cyanjye, shimwa Mana ikomeye, shimwa mutanga bugingo, nyiri neza, nyiri imbabazi. Ndaguhimbaje, ndagushyira hejuru. Ni wowe Mana wakoze kunyemerera kubaho, wakoze kuma kuvugira mu isi y'ababaho, wakoze impano y'ubuzima, wakoze Yesu, wakoze Mukiza. Imbabazi zawe nizo zituma ntashiraho, imbabazi zawe zirampagaritse, imbabazi zawe zimbeshejeho. Ndagushimiye mwami, ndagushyira hejuru. Ni wowe Mana, ni wubahwe Yesu, haleluya. Shimwa mwami, ibihe byose ushimwe, uhereye kera kose mwami, uruko wahoze. Ibyo turabyirata, ndagushyira hejuru. Ni wowe Mana, ni wowe utanga ubuzima. Iyo uvuze ngo tubeho tubaho, ugira neza bugacya bukira. Ni wubahwe mwami, ni wubahwe. Umutima wanjye wuzuye umunezero, vuga ngo shimwa Mana, shimwa kumyemereye kubaho, shimwa uyu munsi umbaye Yesu. Shimwa Yesu, shimwa, haleluya. Shimwa Yesu, shimwa uyu munsi mwami. Turagushyira hejuru, tuvuga ngo Kristo mwiza, amaraso yawe natwoze, yoze mu mitima yacu, yoze mu bugingo bwacu, yoze amazina yacu, yoze mu mibiri yacu. Turiyuhagiye buri cyandiko cyose cy'icyaha cyari kituriho, icyatuburanyaga, icyaturegaga, icyadufatishaga mbiri, cyo cyose kiturekure, kituveho mwami, mu izina rya Yesu. Ntaba ari twe Yesu, ahubwo izina rye rihabwa icyubahiro. Nyemerera uganze, maraso yawe Yesu nadukureho Yesu ingaruka za buri byaha, imivumo yabyo, ibihano byabyo nibihanagurike kuri twe. Yesu, uyu munsi unyemerera uganze, maraso Yesu tuyaminjagiyemo mu kirere cyacu cy'ubuzima bwacu, aho turi bujye hose. Mpaminjagiye amaraso ya Yesu, gendana natwe mwami, tugende dukiranuka, tugende dutinya icyaha, tugende tukubahisha mu izina rya Yesu. Haleluya. Uwiteka Mana yacu, udukize uyu munsi Yesu, dukize Yesu, dukize amaboko y'ababi, dukize ibyaduhigaga, dukize ibiturwanya, dukize ibiduhagurukira, dukize ibyo Satani n'abakoze bari basizeho kuri uyu munsi. Ubidukize mu izina rya Yesu, biburizwemo mu izina rya Yesu, bihunge. Dukiriza abana, dukiriza ingo, dukiriza imiryango, dukiriza inshuti. Iki gitondo dukiriza imibiri, dukiriza imitima. Mwuka Wera dukize amaboko mabi, dukize ababisha, dukize abazima babi, dukize Kristo. Mu nzira zacu ugenda udukiza, mu mibereho yacu ugenda udukiza. Muri uyu muhamagaro Yesu nkize, ukize iki cyumba cy'amasengesho, ukize iyi gahunda yo gusenga mu gitondo, udukize ikibi cyose, udukize. Haleluya. Uyubahishe mwami, udutarurukanye Yesu, aho twari turi hatariho, utuvaneyo, ibyo twari turimo bitari byo
tubituvanemo kubw'ubuntu. Ubuntu bwawe ndibutuvaneyo aho twari dutaye igihe, aho twari dusiragiriye, aho twari turuhiye. Tuvaneyo mwami, tubohoreyo kuri iyo ngoyi. Yesu, udutarukanye mu mahanga atariyo, imisozi itariyo, aho twabarizwaga hatariho, aho twari turi hatariho, aho twari turi kuzererezwa hatariho, aho twanyuraga hatariho, aho twagendaga hatariho. Udukureyo abo twabagamo bataribo, utuvaneyo mwami, utuvaneyo. Haleluya, ubuzima bwacu bukureyo, umwuka wacu bubohore aho twabarizwaga hatariho, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Turagushimira mwami, nuhabwe icyubahiro. Tubone uko tugushima, tubone uko tuguhimbaza mwami Yesu. Utubohore aho twari tuboheye hatari mwami Yesu, aho twabohewe bigatuma tubi hatariho, bigatuma tuba mu bitari byo. Ibyo byose bidukuremo, udukure mu ruzero, mu rusiragiro, dukure mu muruho no kurushywa, udukureyo ku misozi itariyo, udukureyo mwami. Haleluya, haleluya. Icyubahiro n'ikuzo ni ibyawe mukiza. Ndagushimiye, nyemerera uganze y'umunsi, utegeke, utunezeze. Haleluya, ngo twishimire ishimwe ryawe. Haleluya, shimwa mwami, shimwa mwami. Uyu munsi uduha amashimwe, iminwa yacu yihe kuvuza impundu, utunezeze, mitima yacu yinezeze. Haleluya, haleluya. Twishimire mu gakiza, twishimire mu mwami, tukunezererwe mwami, tunezererwe we mwami wacu Yesu Kristo. Ndasenze mwuka wera ngo ukorane natwe, udufashe. Ndakwemera uyu munsi udufashe mu mirimo yacu, aho turi bujye hose. We mufasha mwiza, turakwemereye uganze kandi tukumve mwuka wera. Ibyatumaga tutakumva biceceke, buri nduru yose yari iri muri twiceceke. Mitima yacu turize imbere y'Imana, mitima yacu tegereza Imana, kandi mwuka wera utubera umuyobozi muri byose. Haleluya, urakoze mwami, ngushyize hejuru ni wowe Mana. Uwiteka ni mwiza kandi ubereye mwiza bagutegereje bose. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Yari mame beneze, umunsi mwiza. Shalom.